Abantu uko bari gutambuka ari benshi, si Imana bari kugana. Ubwo bari kwerekeza he n'impamo ya Mungu? Abantu ni uguhora bari guseruka seruka, sindi kumenya iyo bari kugana. Impamo ya Mungu. Yewe mudugu, abantu uko ndi kubona bari gutambuka, bari kwirukanka, bari kwirukanka, bari kuja? Ntacyo, buriya hari ahantu babaga bari kwerekeza, ariko ubutaha bazatora. Niyo mpamvu ubwo bari mu ibyo. Ubwo bari kwirukanka, bari kuja kwamamaza mbese? Kwamamaza. Mbese nibyo barimo? Bari None nawe niyo ugana se? Nanjye niyo nari ndi kugana. Mukomere wa mudugudu. Yewe, komera. Komera cyane, muzehe. Utwo dupira si dutwite? Ako wambaye siko gakwiye. Akananyuza hariya ku muhanda barakampa. Wakambaye nyobeka. Sima wakambaye mbahinduriza. Umusaza uzamutora umuhindurije. Oya, ntabwo namuhinduriza. Nako gutora ni FPR. Ni FPR. Wabibonye se? Kubona wagira ngo Reba n'iyi ngofero do. bari dukesha. Yanditsweho ngo Iz'umusaza. mushyashya, ubwo yanditsweho ngo iki? Iyi FPR Inkotanyi aka Yego. Tora Sha dukesha. Isomere. Kagame ku isonga, ku isonga. No. Ni impamo Ku ya Mungu. gipfunsi, ku gipfunsi, ni ugutora ku gipfunsi. Ngiye kudutangira hariya ruguru. Hoje sha. Ariko ndi kubona wajyana itike, wajya waratugurishije. Oya, mfite udupira twinshi. Utuntu tw'abagabo bakuze bakomeye ngiye gutanga. Sawa. Meruka sha. Ni nese ko waje gutora. Tuyamuke. Tujane. Tugende, nta kibazo. Twerekere. Mukomere abaturage. Amahoro. Mumeze neza ariko? Nta kibazo. Rero turi kwamamaza umuperezida wacu, ni umukandida turamukundaga cyane. Aha tuzamutora, twongere tumutore. FPR oye! Yes, Kagame. Aha, ni ku gipfunsi mpaka aha tuje gutanga udupira. Rero ari ijambo mu mudugudu arababwira, nababwire kugira ngo mwumve, nababwire mwigwa iyo ntebe muyagarike neza, cyangwa nta bwenge mugira, muyagarike neza. Aha turatora umusaza wacu, rero turamushimira cyane. Yes. Turaho, turakomeza. Turamushimira. Ariko abaturage muri ku isonga. Yes, muri ku isonga ngo mudugudu nababwira ijambo, arabwira ndabo udupira nyuma. Yes. Komere sha. Turakomeye cyane. Ongera tikatika sha. Ego man, mushirimo, ariko muvuga ati Kagame. Twagiye. Kagame. Rimwe, kabiri, gatatu, de. Yeah, aha, okay. Oye, tuzamutora Kagame. Ego sha. Paka ni ku gipfunsi. Ndaba nk'iyi mpyisi. Nta kibazo. Komera, komera. Mwene umukandori ni wowe. Mwene bisiga ni wowe, uri mushyashya sha. None si wewe ko ujya bundi wari utoye umukandida, byagenze bite? Ahubwo njyewe ntoraga ndaramutora. Watoye umukandida atari umusaza? Njye ntoraga abasaza. Yewe, turi kumwe ijambo ku rindi. Uriya musaza ni mpaka, ni mpaka. Ni impamo ya Wamubonye? Nta kuntu utamutora. Yatwakije udupira, udupira. Muje muramutora, ubwo si undi watora atari we ni? Kagame Paul ku gipfunsi, tomberewe. Uraberewe. Meze neza, ariko mwambonye aha meze neza, ni ukuri kw'Imana. Ni impamo ya Mungu. Gutwika None se pe. ubwo njye simberewe? Uraberewe nawe. Oya, udatoye uriya musaza watora nde? Bari abakandida bari kwiyamamaza da, ngo nimuntore, nimuntore nzabaha ihene. Oya, ni umusaza, ni mpaka. Kuko bo ntacyo batugejejeho, ni umusaza. Ubwo si ko abatora Ariko nawe abahene. bitekereze kuko watora Abatora atari umusaza. ni umusaza. Ushyire mu gaciro. Aha ngo baretse tuvuge ijambo. Ubwo reka twicare tuvuge ijambo rizima. Rero umusaza wacu yaravuze ati mugere muri kwiyamamaza muri burenge, buri kagari, buri murenge, buri kagari. None yatugeneye imipira, ingofero. Turi kumushimira cyane, nuko zimwe imipira twagiye turazitanga, twagiye turatanga imipira henshi cyane, hari imipira. Ariko umuyobozi wa hano mwuga umudugudu ninde? Bamwita Merisi. Hajya nta gapira ufite? Ubu udupira ndujuje. Aha undi munyesibo hano nahaguruke. Ni njyewe. Yose ndi kubona ugafite. Njye ndagafite, nta kibazo. Aha. Ni impamo ya Uragafite. Mungu. Agapira ndi kubona ugafite. Umuntu udafite agapira haguruka sha, haguruka. Ni njye. Ivuge kuntu ibyo umusaza yakugejejeho, ivuge Umusaza n'uruto rw'agapira. twambitse inkweto yadukuye muri. Muri nyakatsi. Aha. Inkweto, ubu tumeze neza, imyenda. Turashimira umusaza. Turamushimira cyane. Yatwambitse inkweto, aha, yatwambitse inkweto. N'umukandara. Tuvanye muri za nyakatsi amuha amabati. Agapira ko ndakaguha. Impamo ya Mungu. Agapira ko ndakaguha. Yewe, komera. Uvuze ijambo ryiza nanjye nishaka kuvuga. Yatwambitse inkweto, tuba muri nyakatsi, turamushimira cyane. Ni umusaza wacu, ni Perezida Kagame, aduha amashanyarazi byose. Ubu umwana ku gikuta nka myatsi mu nzu, inzu ikabonera. Ashyira agapira aha. Udupira ndiguta, ushaka agapira ninde? Ariko kandi mwebwe mw'abaturage mwe bo munsi bo yanjye mwese, nimuhore twereke ukuntu tubigenza. Weho tuza, nawe tuza, nawe wewe mwene Gisiga, nawe uje uratuza, bagahe mwene Kayibanda. Haguruka. Aha, wa mwana we, nawe vuga ibyo Kagame yagukoreye. Kagame yewe yankuye, ariko yankuye ahantu hasa nabi, anjyana ahantu hasa neza. Dore na Air Force yarazinguriye, nta kintu ndamushimira. Ehe, turamushimira Kagame rero. Turamushimiye. Ehe, uwo musaza wowe wicaye kubera ufite ubushobozi bwinshi, agapira urakabona. Aha, shana n'ingofero twayiguha. Umusaza wacu rero yatugejeje kuri byinshi. Twatera indirimbo, indirimbo turatera, hagira uhaguruka atera indirimbo y'umuperezida w'umukandida tumwamamaze. Kampagura. Yesi, haguruka. Tuzamutora Paul Kagame w'iwacu, tuzamutora uriya musaza, tuzamutora. Aha. Oya, wewe uri igihwerahwere utotse. Aha, oya, mwe mwitonze, mbega utukana hano. Wigira Icara. ikibazo. Tumwamamaze. Reka twamamaze. Reka tumwamamaze umusaza. Ariko nawe indirimbo nzima ntukabyongere. Oya, nawe. Impamo ya Mungu. Mwabaretse. Komeza ugerageze. Ayaya, oya, mwaririmba uretse ikimi umusaza wacu. Uririmbe, iririmba indirimbo, yitere tuje ku muco. Si wowe ko Wishime. ndikumva uri gutera indirimbo buri kanya, ngo bashyiraho indirimbo, bashyiraho indi, bashyiraho indi, ntawe yishire. Jewe se? Uwo nawe yitera. Umusaza wacu turamusimaga cyane, yatugejeje kuri byinshi, turamukundaga, yaduha udupira, ingofero, tworga tukishima. Gira inka munyarwanda, ntimubizi? Aha, nimba mubizi rero. Ejo bundi uwo muntu yararwaye igwingira. Kishe kibondo, wamajije kibondo. Amaze gukamira itama ni dari. Botera, tera indirimbo y'umuperezida. Aha, twagiye. Tuzamutora, zamutora Paul Kagame, zamutora, zamutora, tore y'ikirenga, zamutora, zamutora Paul Kagame. Ayiwe, ayiwe, niba ukunda u Rwanda rwacu, ayiwe, mituweli mu banyarwanda, ayiwe, tora ku gipfunsi, mutore, ayitora, tora Kagame. Mwaka ijambo nje n'uyu muhungu tukavugana. Uwuhe se? Uyu muhungu. Nuko ijambo nyine batari buhaye, bawicaye, tumaze twarimbira umusaza indi. Wicaye, mwe wicaye. Ubwo muri iyi nyine mbese nta kintu. Uwe, turarimbira ijambo, wicaye. Kandi turimbire umusaza turi Turirimba indirimbo nyinshi hano, turaririmba indirimbo ya indirimbo z'umusaza ni nyinshi cyane. Uno hari abahanzi benshi. Kwa musaza we wakwema iki gikuta, tukora ku gapira. Nje ntabwo nazikuramo, kuko muno hari amafaranga menshi mbitsemo. Cyangwa ufite inda, kandi iterambere ryaraje. Oya, nta nyana ngiraga njyewe, nto nagira inyana ngiye gutora umusaza. Nayo ngize ngo ufite inda. Aha, twagiye. Ako gapira sha tuyakamesha, ugafate neza, ni umweru, ni amata. Ariko kubona kaje. Oya, ni agasimba kari kaje. Ubwo reka twitegure tuje ku muco. Ubwo weho ukuntu byagenda, wasaba iryo jambo twari guha. Simwa bite amakuru? None se kansirida yagiye? Yagiye Ubuganda. Yagiye Ubuganda. Niko bimeze. Vuga ati ni impamo y'Imana. Ni impamo y'Imana ndikabona. None si kano gapira baguhaye, ugura ukuntu uragafata ute? Ni uku kamese, nkagira neza. Tora perezida ku gipfunsi. Kagame. Mbese Niko bimeze. Ubwo nitora. Kagame Paul muri 2024. None se ubwo ufite imyaka ingahe sha? Mfite imyaka nka 27. Ni 27 gusa? Nari nzi yuko ufite 45. Oya. Cyo ngaho icara, ibyo birarangiye. Yewe mwene gisi, Komeza. Ko wavuze ngo Kagame Paul yakugejejeho Air Force, none nimba yaragikugejejeho, ibyo wambaye byose iwe? Niwe cyane pe. None yakwambitse ubusa, ibyo wambaye byose iwe, byose ni umusaza. Ni uwo musaza wabikoze, ndamushimiye, mushimiye cyane. Akira. Mutore ku gipfunsi. Ubundi hari uwundi mwatora atari umusaza? Umusaza ku gipfunsi. FPR waye! Oye oye oye! Umusaza nta wundi. Umva uze ukuntu byanagenda, twe twabazima ni agasuru ku buryo umusaza tuzamutora mpaka, tuzamutora ni mpaka. Ni agasuru karucakarara kararyoha cyane, murakazi murenge nimukanywaga ni amajwa, ni amajwa. Oya, batuzi ko muri muze yondejeho igenza gake. Umusaza yaravuze ati twese dusaranganye. Ati dusabana, ariko ntibikugera ku kazi nkuru sito. Ehe. Aha. Musaranganye mwese. Ariko kuri umuyobozi, reka tumanze twaha abaturage ko ndi kubona ugiye kurwanira imisozi. Oya, Ariko iki kigabo mudugudu w'umurenge yagiraga inda. Umuntu Yundugiraga. Iyo ndugiraga Igira ubwenge izakugeza wowe. cyangwa tukuvane dushyiraho mwene kansirizi. Oya, byaba ari ivangura. Iyo nda yawe. Umusaza atavuze ati ngumuvana ba mudugudu nahagume. Ariko inda yarigabanye, wabona kijyaga na ruswa kino akirarata mwene kansirizi. Inywasha. Ubwo Buretse, buretse. bushera. Iyo nda ejo yigenza gake. Yes. Iyo nda nimbi ibaga mbi cyane. Sigo. Ntumbwire ngo koko oya, reka Oya. kunywa, ntabwo dukeneye abari kunywa. Irambika iyo ndobare. Irakonje. Ariko iki kigabo, uyu mudugudu wanyu cyangwa bagushatse. Nawe ubwo musururu ubuguretse. Oya, buretse. Uguhe bano Ariko naza kugabura njye nta nanywa ntabwo na rimwe na rimwe rero nawe. Iyo nda, ariko iyo nda izabageza ni impamo y'Imana. Kuko umaze ndi kubona n'isafuriya. Oya, uretse Ndabona ndi kubona gatoya. wayimara. Mfite icyaka. Sinzi ukuntu ndi kumva ameze. Oya, ibyo bintu bigabanye, reka duhe abaturage. Iyo nda izabageza. Buretse. Ariko ko mwebwe muri gutera amahane, uzi ko ari igihe Jewe, mutanagunywa. tubona rwanda tukamamaza. Icyo mpereza inkoni yanjye, rwene gisiga, ibi byene gisiga bibiri biri muri ino nama ni ibi. Bahereze, reka uwo umugabo uzi hano. Mbahereze, ninjye muyobozi wabo. Yes. Ntacyo, ni umunyesibo wabo. Ngomba no kubumvira nimba Bagaburire. Ibyo izo nda zanyu zo zizabageza. Muhinzi Maze yose ugiye kuyimara zanacyo ngufashe. Oya, ngwino hano, ngwino hano. Mwene gisiga. Ako gapira ndaguha birambe ibiceri 400. Umva, vo hano umbwire ibyo akubwiye. Oya, ntabwo. Oya, ntabwo. Uriya musaza ni ukumutora. Ni mpaka, ni mpaka. Vugisha ukuri. Umusaza ni ukumutora mpaka. Amafaranga tubishyize. Ni mpaka. Ni mpaka. Umusaza ni ukumutora mpaka. Ndavuga n'ibiki? Vugisha ukuri. Mujya kurwana muri abayobozi. Oya, buretse manze nakubaza. Buretse. Utuje muvuga n'ibiki? Navuge cyane mu baturage hose, bavuga muvuganye ngo iki? Oya. Vuga neza ariko. Oya, ntakubisha ibanga, nabivuge. Bivuga sumva ko avuze ngo bivuge urukumva ka ariko. Nabibabwiye. Urukumva ka bivugisha ukuri neza. Aravuga ati kano agapira 400. 400. Njye nagurisha Ariko igihugu. turi igicucu. Oya, njye Ko nagurisha. mwiganaga nawe mutangana. Jewe. Buriya urukumvuga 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 urukumvugangana nawe. Oya, ubwo njyewe nagurisha Jengana nawe. igihugu, nakiguri agapira. Ah, namuhaye agapira, nagurisha igihugu. Reka, reka, reka. Ariko uri kugurisha ibintu bya muzehe gute? Nshobora kukujyana muri karangi. Oya, jewe nagurisha igihugu gute? Njyewe nagurisha igihugu agapira ka leta. 400, 400, siga kubwira. Weho mudugu icyo kijana Oya, abandi turavuga. Cyane mutashaka kugira ati ngo aganyishu yakamba. Oya uwo mujana, oya uwo mujana, oya uyu mudugu mufata umujana. Ntagira amafaranga. Naka agapira Mufata umujana, mudugu mufata umujana. Oya genda, genda. Oya nawe nagakura. Zana ko agapira. Niba mujana. Umuntu ari kugurisha imitungo za leta kandi anazambaye. Oya. Nawe ngaho byibaze akira niba nagukuremo vuba vuba nagukuremo ubwo nawe Yakomera cyane. Turakomeye. Tumeze neza. Komera. Yes. Nanjye ndi kukwiruka. Agira ntambara yariyo. Utujumba tw'abandi. Mama yaje. Niyo ntambara yariyo. Kwa nyirabitero tumaze. None dore ntambara. None umusaza wacu. None intambara ntihagarare. Intambara ntihagarare. Amaze imyaka ingahe? Amaze imyaka FPR. FPR inkotanyi. Dufite umutekano. Turi ku gipfunsi. Umutekano ni mwiza. Ariko data we. Udupira niko gusa. Yego she. Nanjye gafite mu rugo. Nagasize kugira ngo bampe akandi. Buri ngoma njye ndamutora nkambaye. Nagasize mu rugo kari agapira. Ntitwibagize. Yes. Ntitubare inkuru ngo tujye kure kandi tutibagije yuko ari icyari. Vuga cyane. Nta kibazo. Nta kibazo mwiruka vuga. Nari ndi kuvuga ku itariki 15. Oya ni tariki 15 15 z'ukwa karindwi. Ni tariki 12. Kuri tariki 15. Ni kuri tariki 15 2024. Ego sha. Z'ukwa karindwi komera muzehe. Komera. Kandi Kagame uriya musaza mukandida wacu yaravuze ati tariki 15 ni narazibagiwe ngo tugomba azaduhemba tugomba aduha umusururu Dusabane. Ego sha. Abane tunywemo nta kibazo. N'amandwa rwose ibiryo kera twarabitaga ariko nabona nibyo gusa. Oya tariki 15. Umusaza tariki 15. 15 z'ukwa karindwi. Nzahirasira meza Ni ugutora ku gipfunsi. Meza tutarya nzahirasira muze. Indangamuntu. Nanjye irimo ni ugutora ku gipfunsi ni impamo ya muntu. Sasa Reba ikintu turiya ifite Imifuka ni ugufungura. N'ikoti ndikurunda hano. N'amakoti ni menshi. Kubera amazuba menshi ntigasigaye isigara yaza abantu mu mutwe bakabara ibidashoboka. Muze ku itariki 15 15 perezida z'ukwa karindwi. nzayibasira meza tuzarya. Meza tuzarya ahubwo nzaba mpari Tuzarya mu kurya gusa. ku gipfunsi. Ku gipfunsi. Ndetse ni ugutora ku gipfunsi. Umusaza ni mpaka. Ni mpaka. Ni umusaza uhari ngo atuzanire ikidomoro tube turi kwinywera. Mushyire ku gipfunsi sha. Yes. Ni intumwa y'Imana yari yavuye mu ijuru yuhagira uru Rwanda. Wagira ngo Imana yaramwohereje imivumo ya Mungu. Ni intumwa y'Imana yari yavuye mu ijuru yuhagira uru Rwanda. Paul Kagame. Turamushimira cyane. Turamushimira cyane. Twakura umuseriveri. Ngo muduhe amafaranga tugenda. Muduhe amafaranga Reka tugenda. tumaze twakura umuseriveri atuzanire kikibido kimwe turebe ko turasuka. Seriveri. Seriveri. Komera. Yewe komera. Ndikubona bite? Urakoze ni uko ufite ijabo. Yego sha. Oya uwo musururu muwuretse. Mwankugogora imundobo guno nkaba ngubafashe. Ikidomoro cyose muze. Ubwo ndagubafasha. Ikidomoro cyose. Manzu gishu, manzu gishu. Manzu gishu. 12. Niwe sigari. None se ubwo uri kubona wangura 12. Oya njyewe hano haba n'ibibazo. Njye hano haba n'ibibazo. Njye hano haba n'ibibazo. Wamaze akadomo. Njye kuri utu byana genda. Idumu. Sinzi ko nguyoboye. Ago mpembwaga nagabu. Njye kuri tariki 15 mutambaye umusururu ngo ngungu. Unazaza. Do. Unazaza. Do. Ukuri kw'Imana. Nimba wivumbuye taha. Taha ngaho. Taha. Taha. Ariko tunywe rero. Tunywe dusabane. Kubw'umusaza. Kubw'umusaza mukomera ariko. Kubw'umusaza iryo jambo. Rekera ugo rekera ugo. Mutuze mutuze. Urahereza undi ntabwo turi kuzenguruka. Hereza ye, hereza. Watindije. Watindije ku munwa sha, wampereza. Ushobora gusara rwanda. Ni ibyishimo. Shyira mugore umusuru. Oya, Shyira mugore oya, ariko kuri gutera akava mwene mukando. Kono kukama. Yewe gukubita yamuze. Nakurikiye. Gutera akava mwene mukando. Njye nigendere. Ko muzanye urusakura. Yaba abani cyambara cyo mukuru kw'Imana. Mudugudu, mudugudu. Mudugudu. Abasore Umusuru umusuru. Nika baguguze ngo tuwunywe. Twishimye. Hano haba haba intambara. Tuza, ariko rusi watuzara. Ariko wazana amazi. Ziba. Wazana umusururu. Gutera akaguru. Umva mama mukundaga amaseke. Umusururu. Akira ku manywa. Wahongwa n'uruhu duhe n'ibiteri. Turapfa kubikunjagura. Turate kubijajaba. Bijajanga. Turapfa gukunjagura. Shashu tegiti. Gusoma tureba. Ko nanjye Oya ngaho. Ariko kuba wagira ngo ugiye ariko kwicuza. sharu Uyu kuza musaza uzabishira rero kandi. tuzamutora. None se ni ukumutora ku gipfunsi. Ni ku Mukuri gipfunsi. kw'Imana. Oya waba utuye. Ubwo mutara mu Uyu musaza ni mpaka. Mwe muretse nawe kuri 15 nzabamo. Buretse tubyumvikane. Ariko shamba amafaranga ganjye. Buretse tubyumvikane. Uramenyera zana muzahe nawe rero. Jewe rero. Twumvikane Rusiya, nawe ureke kundyamaho twumvikane. Ariko rero nawe mudugudu aba bantu. Yewe sha. Twumvikane. Ariko nawe mudugudu aba bantu banywera umusuru ntibanze kunyishura. Wowe wazanye umunini mu baturage sha. Muzahe rero nta gice kaza ntabwo nifuza. Mudugudu mudugudu. Ibi bintu uri kuvuga ntari byo. Twe ntidushoboye inzoga umusaza ntiyabonye inzoga. Azanye gusa. Twe ntidushoboye inzoga. Yewe siwishuye. Emva urakoze mwe. Mwabonye ukuntu umusururu wari kumeze neza. Wari gumeze neza. Uretse ariko. Rwakuryoshye. Tuvuze kuri tariki ingahe? Tuvuze tariki ingahe? Tariki ingahe? 15 z'ukwa 7 2024. Ni ugutora Kagame ku gipfunsi. Ni ugutora Kagame. Saa 12. Ni ugutora Kagame. Si ku gipfunsi. Ku gipfunsi FPR. Ni ku gipfunsi. Ubwo rero Rusiya reka tube tumucuye. Ubwo wewe tuzahura nta kibazo. Tariki 15 z'ukwa komera. Tariki 15 z'ukwa 7. Ariko bwakeye burongera burakera burongera burira. Oya buracyakeye. Ese nzanura ibindi. Wari wagiye mu Ubwo ni ukuzatora Kagame tariki 15 z'ukwa 7 2024. Ariko Kuri umusazi. Bo dutaha. ushaka guhotora muzehe kandi kare kare. Kare kare. Muzibuke kare kare. ariko Rusiya nawe afite imbaraga nyinshi. Sawa. Ngo tariki ingahe? Tariki 15 z'ukwa 7. Wari kubona icya Rusiya cyabananiye wagira cya Nitutazaza ntabwo nzabambara. Ariko tuzanamutora tuzamutora. Haguruka, nawe haguruka, nawe haguruka, nawe haguruka. Mugende mumfatire mudugudu. Nanjye mudu nawe umenye ko mbayoboye. Umenye ko mbayoboye. Mbayoboye cyane. Wenda bisange bwa bushera bwose muvanyemo. Ibintu mwese muve mu nama irarangiye mwese mutahe. Turakujana. Ibintu birangiye. Turakujana. Mwese mwese mutahe. Turakujana ariko. Mbakubise. Turakujana. Mwumvire. Turakujana. Nini nakareke yarajya kugamba. Tumutore mpaka tumutore. Ariko umusaza asize abayobozi badashoboye. Kino gitambikane mudugu niko mvuze. Cyo kishana. Abandi ndabita. Barajyanye. Abandi ndabitira. Turakujana. Jana. Kutoka. Ni impamo ya Mungu. Harya ubwo cya gikosi kiri herango mbihere ubushera. Ngiki. Ugiraga inda ariko. Oya, munshyirire mu gundi. Bagushyirire mu gundi? Ariko iyo nda siza kudasa. Ariko nta na. Eh? Na. Ntiwari wagira uti wa gicucu. Ako twari twanywa. Nushaka unywa ubugora. Sakuriza ndese. Uretse rata abari abahoze ni bande ngo mbahagasubize. Yewe mwakoze guhora. Ariko uri kurwana nanjye gute? Ufite ubwenge? Wese manze nabumvira. Mwese mudugudu aragenda ujya gusiga. None se ntiyabumviye? Reka nanjye mbumvire. Muzahe nawe ubwo ni ubusamba tu. Ehe, arakwiranguje. Hari ufite ubushobozi bwo kumpagarika se? Mureke ninywere. Dore ngicyo kidomoro mu kizana twinywere. Ariko se Iyo ndobo muyireke tutabipfa. Ntabwo ari yayindi. Mutabona ngo ni uko adafite ubushobozi. Ariko rero mudugudu. Mukomere cyane. Turi kugushaka. Uyu musaza nawe ageragenda mu Uyu ntari mudugudu. Ntari mudugudu muri kubona ko nawe aje gutora. Nanje mvuye cya kijama ndakijanye. Mfite nje no kwakura no kwambara agapira gashasha mu rugo iwanjye. Yewe komera. Komera cyane. N'ingofero si bahise bayiguha. Aka kanya. Ni impamo yiwe. Mudugudu dore rwa rusamba. Ukomere. Iyo ntama se uvuye kuyigura hehe? Yes. Mvuye kuyigura mu mujyi da. Mvuye. Namirandaze cyane. Ikintu nayigereje muri gereza ra. Jewe se. Mudugudu hari ibyo mupanze. Nawe Ntabwo ari njyewe. Yewe abasore barumye bose bakoze impanuka.